Reka nongere ngushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no kunzogera tubana umunsi ku wundi. Wifuza kwamamaza cyangwa se kubana natwe mu biganiro tubagezaho ubutumwa bugufi kuri nimero yacu ya WhatsApp 0722 94 93 90 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero yacu 0781 91 63 95. Niba utarakanda ku ijambo ryanditseho subscribe ngukore no kunzogera, nakubutsaga yuko ubwo ari bwo buryo bwonyine ushobora gutuma udukurikirana ku munsi cyangwa ukabana natwe umunsi ku wundi ukurikirana inkuru zacu tukugezaho. Twibutsaga yuko muri iyi minsi turi gukora ku buzima. Nubwo twangiza tukanabangamira cyane umwijima wo mu mubiri, bishya byiza uyu munsi kuzaniye ibyo ushobora kunywa bikagufasha gusukura umwijima no gutuma ukora neza. Tuguha ikaze udukurikiye mu cyegeranyo cy'ubuzima bwiza. Umwijima ni urugingo rw'ingenzi mu mubiri. Akamaro kawo ka mbere ni ugusukura amaraso abavuye mu rwungano ngogozi yerekeza ahatandukanye mu mubiri. Umwijima ufasha kandi mu gusohora ibinyabutabire n'ibyasigaye mu kumiti tuba twanyweye, bityo umubiri ntubonekemo uburozi. Iyo umwijima udakora neza rero, gusohora iyo myanda ibirimo n'uburozi bishobora kuba byinshi mu mubiri, bikaba byateza akaga n'indwara zikomeye. Hari ibyo ushobora kunywa bigafasha umwijima mu gukora akazi kawo ko gusohora uburozi. Abenshi tubicaho mu ma supermarché, mu masoko atandukanye, ntitubyiteho, abandi tukabikoresha mu buzima bwa buri munsi ariko ntitumenye akamaro kawo. Ibi ni bimwe mu byo ushobora kwifashisha mu gusukura umwijima no kuwurinda uburozi. Icya mbere ni amazi. Amazi aza ku mwanya wa mbere mu bifasha gusukura umwijima ndetse n'impyiko. Kunywa amazi ahagije buri munsi bifasha umubiri gukora neza. Nywa byibuze litiro ebyiri cyangwa ibirahuri 8 by'amazi buri munsi, bizagufasha gusohora imyanda mu mubiri, bityo bikakurinda nuko umwijima wakangirika. Icya kabiri ni green tea, the vert, cyangwa se icyo benshi bazi nka tever. Icyayi cy'icyatsi cyangwa se tever igira uruhare runini mu gusukura umwijima. Iki cyayi gikungahaye ku binyabutabire bizwi nka catechins, bifasha mu gusukura no gukosora imyanda mu mubiri, bityo kigafasha umwijima gukora neza no kuwurinda uburozi. Icya gatatu mu byagufasha ni umutobe w'indimu. Umutobe w'indimu ubonekamo acide izwi nka citric, ifasha umwijima gukora igikoma cya bile. Iki gikoma cya bile gifasha gusohora imyanda mu mubiri. Ushobora gufata amazi y'akazuyazi ukayavanga n'indimu, hanyuma ukazajya ubinywa buri gitondo uko ubyutse. Icya kane ni apple cider vinegar. Apple cider vinegar nubwo itaboneka henshi ariko mu maguriro ndetse no masoko amwe n'amwe cyane cyane akomeye, ahangaha ibonekamo. Kuyivanga n'amazi y'akazuyazi ukabinywa buri munsi bishobora kugufasha kurinda umwijima wawe uburozi butandukanye. Icya gatanu, umutobe w'amacunga cyangwa se amaronji urinda umwijima gupfukiranwa no kuzamna ibinure, ukarinda amavuta mabi ashobora kujya ku mwijima, ukagabanya cholesterol ndetse ugafasha kongera imikorere myiza y'umusemburo wa insuline. Umutobe w'umwijima kandi ufasha kuringaniza igipimo cy'isukari mu maraso. Uyu mutobe ushobora kubikorera ukoresheje amacunga y'umutuku, kuko niyo macunga meza. Ku ifoto ikurikira urabona imyijima y'ubwoko bubiri, health liver ndetse na fat liver. Ibumoso urabona umwijima muzima. Iburyo hari umwijima uriho ibinure, ibi kenshi bigaragazwa no kugira inda nini, icyo dukunze kwita nyakubahwa. Icya gatandatu ni umutobe ukorwa mu mboga. Hari imboga zitandukanye zikize ku myunyungugu, vitamine zitandukanye n'izindi ntungamubiri z'ingenzi na fibers zifasha mu gusukura umubiri. Umutobe w'inyanya nayo ni isoko nziza ya lycopene, ifasha mu gusohora uburozi mu mubiri no kugabanya ibyago byo kurwara kanseri cyane cyane ya prostate n'indwara z'umutima. Karoti, kokombre, betarave, tangawizi, sereri n'izindi mboga zishobora gukoramo imitobe ni zimwe mu zigirira akamaro umwijima kuko zifasha mu gusohora imyanda. Nitwa Dieudonne Gisubizo, narindi kukubwira ku bwiza byagufasha gusukura umwijima no gutuma ukora neza. Nawe bikore ukanda subscribe ndetse no kuri ako kazogera k'umutuku. Naho ubutaha.